Sana chérie, wabaye iki? Slow Varun అని ఒక Hari agahungu ku ishuri twigana kitwa Varuni. Ehe. పై కొంచెం నుంచి వస్తేది. Uyu mwana atangiye gutereta se ucecetse, ariko menya bamubabaje. ఎవడాడు? Uwo muhungu ninde? నుంచి వచ్చాడో తెలీదు. Uwo muhungu sinzi ishuri yavuyemo. Exams లో వాడే first. Ariko asigaye aza mu ishuri agatsinda kundusha. తో నన్ను beat. Uzi ko yandushije amanota agera ku 10? మీరు అబద్ధం చేసుకున్నారు. Umwana yabaye uwa kabiri, yababaye. Wumvishe utundi twana ku ishuri tubabazwa no kuba twabaye utwa kabiri, naho abanyu కాదు తాత. Yashwanth. Kuba uwa kabiri ntacyo bitwaye, ntacyo bitwaye sogoko, nta soni. ఏంటి నాన్న? Uriya mwana yandushije amanota menshi. పరువంతా పోయింది. Nasabye ngiye, bari bazi ko ari njye uba uwa mbere, iki cyubahiro cyanjye cyahangirikiye mahi. ఒకటి గుర్తుంచుకో. Jya wibuka ikintu kimwe, ni sekuru. Goal Intego yawe journey should be ntago intego ariyo y'ingenzi, ahubwo urugendo rwose ukora, ibyo ugenda ucamo nicyo cy'ingenzi kurusha icyo wagezeho, uko urugendo rwagenze.